Iyi rero ni inkuru idasanzwe, ni inkuru kabisa itamenyerewe kandi ni inkuru y'incamugongo, aho abantu bagera kuri batanu bose baje kuraswa mu cyico ndetse kandi bose n'undi bahise basiga ubuzima. Bati byagenze bite? Aha rero ni mu karere ka Nyamasheke, aha ni mu burengerazuba bw'u Rwanda. Abaturage bavuga ko ari umusirikare wo mu ngabo z'u Rwanda mu ijoro ryakeye yarasiye mu kabari abantu batanu bo mu karere ka Nyamasheke bose akabica. Ibi rero byabereye mu isantere y'ubucuruzi ya Rubyiruko iherereye mu mudugudu wa Kageyo, aha ni mu kagari ka Rushyarara mu murenge wa Karambi, n'undi hari mu masaha ya saa saba z'ijoro. Umuturage witwa Mandela yabwiye Bwiza, ari nayo dukesha iyi nkuru, ko abarashwe harimo bakuru be babiri ndetse akaba ari Sindayigaya na Fani na Nsekambabaye Ezira. Aba bombi n'ubundi bari bubatse kandi bafite n'abana. Amakuru n'ubundi agera kuri Bwiza avuga ko mbere y'uko uriya musirikare asaba ariya bantu, nyiri kabari Nyarimo yabanje kumugurira udupeti mitsingi tubiri, atumaze undi amusaba kumwishyura. Bivugwa ko aba bombi bari basanganwe utubazo two kuba yaramwambuye amafaranga. Byatumye nyuma yo kwanga rero kwishyura uyu musirikare, birumvikana nyuma yo kwanga kwishyura ziriya nzoga nyiri kabari yaramuguriye, abwira uyu musirikari ati genda uzagwe mu ishyamba uzerera. Aya magambo rero yarakaje cyane uyu musirikare, wahise wikoza hanze gato rwose nko mu minota 3, agaruka arasa urufaya rw'amasasu mu banyweraga muri ako kabari. N'ubundi mu barashwe cyakora ngo ntiharimo nyiri kabari, kuko we yahise aca mu idirishya arahunga. Kugeza ubu inzego zose Bwiza yagerageje kubaza amakuru arambuye, zirimo no umuvugizi wa RDF, ntizirabasha kuvugisha iki kinyamakuru cya Bwiza. Cyakora umuvugizi wa polisi SP Boniface Rutikanga yabwiye itangazamakuru ko aya makuru bakiyakurikirana, ubwo haragira n'ubundi indi nkuru iri bumenyekane araza kuyibagezaho. Ubwo bakuraga iyi nkuru, imirambo y'abarashwe yari ikiri muri kariya gace, gusa harimo hategurwa uko yajyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kibogora. Ngayo nuko nge rero n'ubundi ndi Kenny Karasira nk'ibisanzwe, iyo ni Kenny Empire. Mukore subscribe, share ndetse mwibagirwe no gukora comment kabisa.